kubaha Imana ni ikintu kigaragaza ko tuyiringira, kubaha Imana ni ikigaragaza urwego rw'urukundo tuyikunda, kubaha Imana ni ukuvuga ngo turayishingikirije ntabo turi bo. Iyo umuntu aryamye muri Faisali uri paralize, utagishobora kwikora, utagishobora kwiha, ubutegereje umuvandimwe kwaguhindura, ubutegereje umuntu kwagusura, utegereje uwakugaburira, ariko reka mbabwire, ibyo byose byakaduhaye icyerekezo yuko ibo turi bo hano ku isi ntacyo turi cyo, duharanire abo tuzababo. Kubaha Imana ni urugendo ugendana n'Imana no gukora ubushake bwayo. Kubaha Imana ni ukwica kamere, uyu munsi wica ubura ukica ishyari, ejo ukica kunanirwa gusenga, ejo ukica kunanirwa gutanga ugatangira gutanga, ejo ukica kunanirwa kuza mu nzu y'Imana ugatangira kuza mu nzu y'Imana, ejo ukongera ukica ikindi ukica ikindi ukica ikindi. Kubaha Imana ni urugendo, kubaha Imana ni ubuzima bwa buri munsi, bwa buri munsi.